So sada uyu munsi muri iyi minsi Rayon Sports urayibonute Rayon Sports murera gikundiye cy'abanyarwanda ikipe y'Imana reka suze president wacu Jean Fidèle tonto umugabo mwiza cyane ifura ugira caractère ugira principe ikintu nkunda cyane navuga ngo Rayon Sports mwaka ushize ntitwatwaye ibikombe ariko si umwaka wa mbere twabaye tudatwara ibikombe ariko nibyandi tuvuga ngo byibwe hari kizere cyuko ejo nejo bundi dushobora gukomeza kwiyubaka ikibazo nyine nk'abareyo ntidukunda kumva ibintu ngo twihangane twubake dushaka igisubizo ahubwo buri wese abashaka kugira uwateribuye ku bibazo bihari dushobora kuba tutatwaye ibyo bikombe sinabwo bwa mbere sinabwo bwa nyuma abantu babyumve neza ariko ese hari icyizere yuko ibyo turimo kubaka bizatanga umusaruro ku bwanjye rero mbona hari cya kizere twavugaga kubera leadership ihari yuko ejo n'ejo bundi dushobora gukabya inzozi tukazamura cya gikombe gisumba ibindi aricyo gikombe cya shampiyona nawe wabaye perezida Jean Fidèle we nka perezida umubona ute kuri ubu harabareye muri iyi minsi rwose bakubwira bati wapi umuntu utazi capacity n'ubushobozi bwa Jean Fidèle ni wa muntu ureba hafi ni wa muntu nyine ureba muri tapi y'ikibuga hariya ariko iyo urebesheje amaso y'umutima n'umutwe ubona ko Jean Fidèle afite icyerekezo gishobora kuzageza Rayon Sports nziza twishimiye kandi dukunda heza navuga rero ngo abantu bihangane bamuha umwanya ahubwo banamusapotinge kugira ngo abashe kugera kuri ya ntego twifuza kuri Rayon Sports ubwo bamwongeye igihe ubona wabishyigikira ubwo bagenzi bacu njye bamfashaga mu makuru ko banda yenda kurangira muri Rayon Sports ariko ubwo bamwongeye n'indi myaka iri imbere nk'ine wabishyigikira ukurikije ibyo bitekerezo ubona no kubona nyine afite umurongo ku giti cyanjye mbona Jean Fidèle akomeje kuyobora Rayon Sports nta kintu byabitwaye ahubwo tukibaza ngo se yabyemera icyo ni cyo kibazo ngiye ngira icyo wenda tuzakimubaza uriya kuyobora uyu muryango ni umuryango ugusaba byinshi ariko ukaguha bike rimwe na rimwe ugasaba ingufu zaba iz'amafaranga iz'umutungo iz'umwanya ibitekerezo bikuvamo n'ikibabaza kurenza ibyo byose ukabitanga ariko inyiturano ikaba atari nziza feedback ikaba atari nziza abagutuka abakwandagaza rimwe na rimwe ukanasanga waje kureshya n'umuntu mutana ko ugombye kuba munavugana ariko akaba yajya hari akakwandagaza nko mu gihe cyawe umukinnyi utamuhagire ngo wamuhaye sheke kandi arashaka amafaranga niyo mpamvu atakinereye ubwo yaba afite ikibazo atazi ko sheke ari amafaranga nacyo cyaba ari ikindi kibazo abakinnyi dufite babaye bazi ko amafaranga ari igifurumba cyuzuye amamverope atazi ko sheke ari amafaranga uriya rero oya we ngo yumvaga ko mugiye kumuha kashi kuzana mvirope kuko aravuga atabari wagira uramba bajera wagira uramba bajera uramba bajera rwose nayo nzi ko rwose utazi ko sheka ari kashe ariko nibyo reka navuge kuri iki kintu muhajiri twaganiriye njyewe nkiri perezida wa Rayon Sports twaganiriye ibiganiro ushaka kwaza muri Rayon Sports ndetse initiative itangizwa n'umumama wakundaga Rayon Sports bakundaga kwita Hajati aherutse kwitaba Imana Imana imwakire aza kutubwira yuko Muhaji ari free aho yakinaga mu mahanga nyuma bavuga ko ape yamushakaga ariko biza kugaragara ko itamushakaga tuba interese Muhaji turaganira ngiye ku giti cyanjye muha amasezerano ariko Muhaji ukabona adashaka gusinya nca kuri mukuru w'utu Nyamirambo bivuga ko yaramufite influence
mbazana kuri office kugira ngo tujyane amasezerano ndetse mba draft ya contract barayisoma twumvikana ibiciro ariko bambwateka tujye kwinonosora bamara nk'iminsi itatu bayinonosora muhagira aza kumbwira ati simpari ngiye ku kibuye ibindi avuga true story nako ntago ari byo nabwiwe n'undi ni ibintu nabagamo ngiye ku kibuye ninza tuzavugana ntacyo ndagutegereza araza tugera muri ofisi noneho tugiye kugera kuri fase yo gusinya amasezerano ari ku meza habura umunota umwe naje kumenya ko hari umuntu wamuhamagaye muri bya bihe bya yegereyegere yamubwiye ati wisinya muhagire ibyari kontra na mukuru we yicaye aho ngaho babaye abanyakuri babyemera kuko njye sinjya mbeshya nta n'impamvu nabeshya ku bintu by'umupira uretse n'iby'umupira n'ibindi sinjya ngira impamvu yo kubibeshyaho muhagiri rero ndamubwira noneho dusinye dusheke ngiyi amafaranga yawe kontra ngiyi reka dusinye bambwira yuko rero hari umuntu winjiye muri ofisi yanjye aje kundeba ahamagara abandi ati nyamara hari umuntu ugiye gusinya abandi bakoresha umunyamakuru ntashatse kuvugira hano ariko nawe mfite ibimenyetso neza abari uhamagara muhagire ati biretse kubisinya muhagire asohoka muri ofisi gutya ambwira ngo agiye ku kibuye kuruhuka nagaruka ngo tuzabirangize icyo gihe rero nibwo nahise mvuga nti ntabwo nakomeza kwiruka ku muntu ntazi gahunda ye aribwo nahitaga ndokirita wa muzamu witwaga Gishweka harya buriya twamwitaga Olivier Kwizera ndavuga rero ntabwo nakomeza ikipe kuyitunga idafite umukinnyi ndambwiye ko agiye muri vacances ku Kibuye agifite udufaranga avanye mu Barabu bisaba ndamureka aragenda ariko kuvuga ngo yashakaga igifurumba cy'amafaranga ngo bamuhaye sheke arabyanga ibyo ni ikinyoma nawe azi ko neza ko ari ikinyoma kuko sheke ni amafaranga kandi n'abandi nyuma yaho barayafashe icyo gihe twarokise muyo twari kumurokitamo by the way twatwayemo Olivier tuzanamo uwo bitaga Mutatu wari uvuye muri Mutatu wari uvuye Manase wari uvuye muri Gasogi turokiritamo barabakiye nka batatu twese turokiritamo ariko situation ni uko yagenze ntacyo ngabanyijeho nta n'icyo nongereyeho kwitwaza rero ngo ni igifurumba cy'amafaranga kitaje mu gikapu ngo akaza sheke I think nawe arabizi ko atari ko kuri kwandika indirimbo se warabiretse ubwo turimo turasoza kugira ufite ibintu byinshi bihuriyeho hari abantu batabizi rwose adate yagize uruhare mu kwandika indirimbo yitwa kundundura ya Soshomura reka soje umuhungu wanjye Soshomura yaragarutse mwarabonanye banza ubu cyagiye gukubaza wewe wari ugiye kuvuga ikirata utambwira neza wari ugiye kwibaza haba Soshomura twaravuganye ariko ntekereza yuko wenda ubwo niwe wazivuganira n'itangazamakuru kurusha uko nari muvuganiramo ariko twaravuganye ntiwaratekereza kongera kumwandikira kandi karere imbosa yaba narashaje iyi ntari ishaje ngo bigenza gutera so gira icyo tubwira rero abajene bahuriye muri ibyo byose ngo abareyo barimo abajene twavuga bagomba guharanira gukomeza kugira igihugu kibahaye umutekano kibahaye ubuzima ibikorwa remezo ibyo byose bavuze ubona bahe ubutumwa noneho tugane ku ubutumwa bwa mbere kambuhe abajene muri rusange cyangwa mugomba kugira icyizere cy'ubuzima hari indirimbo nkunda ya buriya ntabwo nkunda indirimbo nyinshi ariko imwe mu zo nkunda ebyiri cyangwa eshatu urumva Soshomura nk'umusore wanjye ubona ibyo icyo kibazo uranakibajije ugisubiza ebyiri cyangwa eshatu ukunda nyine ubutumwa nyuma wabahe ariko indi njya mbwira abantu nkunda ni ya Knowless yitwa Yuda Yuda murayizi ngomba gusuhuza n'akaboko kamwe kandi gafite inkota inyuma ariko iyo nkunda cyane ni ya Bruce Melody iriya ni celebration ati burya u Rwanda ni ruto wikugiramo munini urusha ikofi wimuhutaza ejo si kure iyo meseji irakomeye cyane ejo umuntu ashobora ni bya bindi abanyarwanda bavuga ngo ukandagiye agahungu ntago asonyora ahonyora kuko ejo gashobora kuba kahindutse ikindi kintu
Iyi rero ndayiheraho ntanga message ku rubyiruko ejo nsikureho bavandimwe wikwiheba wumve yuko bishoboka natwe twese dufite aho twavuye njye mbwira abantu ngo aba bakire mu bundo ngo bari Kigali nanjye barabimbesera icyambe njye mbwira abantu Kigali nta mapapa hawe amapapa murayumva se yari amapapa amafaranga akomoka kuri ba papa nta n'amafaranga ato akomoka mu masokuru nta n'amasokuru ahari kandi ibi rwose ni reality abantu barimo kuyabona ni abantu barimo kurwana kubera imiyoborere myiza ya RPF bakirwanaho bagatangira kuyabona ndetse n'aya ba mapapa abenshi yagiye abangirika twagiye tubona example ntari amazina ntari bushake kuvugira ariko twese tuzi umuntu akaba yatwamubonaga nk'umukire ejo bikanga ibi rero bisobanuye yuko twese turi dufite urushundura turimo kuro uw'indobani izakundira akazamura agafi nyaboneka ntuzumve ko abandi nabo ari ibigoryi ahubwo wumve yuko byose bishoboka urubyiruko rero banza wumve yuko byose bishoboka wigire icyizere mbere yuko abandi bakugira icyizere wumve yuko bishoboka wumve yuko ejo atari kure bishoboka icyo ni kimwe icya kabiri dukore cyane uyu munsi wumvuye Karongi nje muri studio zanyu menya bimaze kuba saa yine n'igice hafi nakagombye kuba ndyamye ibindimo ntabwo mbibonamo inyungu y'amafaranga ariko ndavuga ngo ndabibonamo inyungu ko wenda ari umunyarwanda umwe cyangwa aba benshi ushobora guhindura kubera ko namubwiye akumva ko bishoboka ibi ni pati yo gukora dukore cyane ariko gukora burya ari ibanga ribibamo ugomba kuba inyangamugayo igishoro gikomeye Tesi Cedric gikomeye no kunyangamugayo yego ni igishoro buriya nyuma y'uyu mwuka duhumeka kuko nacyo ni igishoro tubonera ubusa tubonera ubuntu ariko icya kabiri ni ukuba inyangamugayo iyo uri inyangamugayo utari igisambo utari iki ibintu byawe biratungana ubona n'igishoramari none ryari ndi twita amafaranga icya gatatu tugomba kujya discipline ndabwira urubyiruko muri rusange nta gushobora kubaho udafite discipline ntashobora gutera imbere udafite icyerekezo muri discipline habamo vision habamo kureba kure habamo gutekereza byagutse ari nacyo kintu gikomeye abantu bo gutekereza byagutse tubone tubone test tumutekereze ari kuri CNN ari kuri ku binyamakuru byisumbuyeho kurusha ariko yamusinga Grammy et voilà et je ndabe ko ragana epo mwadutumiye muri sango na muzika wadi tukubone byagize cyangwa niyo isango na muzika yateye imbere ari ikindi kintu cyagutse ku buryo buri gumwe tugomba rero gutekereza mu buryo bwagutse abantu batekereza ibintu byoroshye mu ba sportifu n'abanyamuziki ni ziriya ni industry ebyiri njambwira abantu yuko ziri vierge abantu batarabasha kuzikoresha uko bikwiriye umunsi twazikoresheje tukabona abanyamuziki batunzwe n'umuziki ku buryo bugaragara urabona ko munyakazi muri iyi minsi ameze neza ntabwo ari munyakazi niwe muntu baryitiriye kandi ari n'urifite ari nyiraryo ntabwo ari munyakazi Sadate ndavuga munyakazi Bwana Brice Melody tunamushimiye cyane mu gukora cyane yakoze indirimbo nziza rwose irimo ogera ni indirimbo nziza ndanayizi nuko nasaraye ariko abantu bagira ngo yako ntazi kuririmba ari kuri hari urayiririmba hari umugabo wigeze kunyumva ndirimba anga ati Sadate ariko ibyo si ukuririmba ati ibyo babyita kwizihirwa ngavuga rero nti abahanzi nka Bruce Melody twabonye abahanzi nka The Ben twabonye ba Meddy twabonye abahanzi banyuranye no mu Rwanda twabonye abahanzi nka ba Kidumu i Burundi bamamaye mu karere tubona abahanzi nka ba Chameleone cyangwa ba Kanyomoze n'abandi benshi ndavuga no mu karere ubwo na bagiye bazamuka kandi bakaba batungwa n'umuziki wabo siporo rero ndavuga cyane cyane football umuziki n'ibindi n'izi industries zishobora gutunga abantu igihe abantu babyitaho cyane cyane urubyiruko nkavuga rero ngo dushyire hamwe twumve yuko naho bishoboka kandi ko ari ahantu heza ho kugira ngo
bishoboke. Sada wakoze cyane waganira nawe yaganira byinshi ariko nibi ni ingenzi kandi tuzi neza ko abadukurikira icyo bakuyemo. Aha rero ni mu rugo turanagushimira cyane ko rwose tugukeneye turakubona ubwo ari iki kiganiro iki gitangazamakuru mu izina ry'ubuyobozi bwacu turagushimiye cyane rwose. Ako n'umunsi mwangoye. Narinaniwe byabindutashaka gusobanura. Icyo bita gukora cyane. Abavurega babikwitiriye mu nyakazi. Ariko nibyo reka mbashimire hari umusore umwe nakunze muri iyi minsi njya kuza namubwiye ndajya muri mvuye tuvanye Karongi nariko ngiye kujya muri studio Sunday night ariko se burya bajya bakwishyura ntiwoya ntabwo banyishyura n'abandi ni musanzu ni ibitekerezo mashaka gutanga kugira ngo n'abandi bagire icyo babiboneraho ariko ndavuga ngo niba wicaye hano muri studio ukaza kugeza saa sita z'ijoro ni umwana w'umukobwa umugabo wakagombye kuba uri mu rugo ufite famiye kwitaho ariko uri hano ni bya bintu twavuze byo tuvuga yuko umuntu agomba kwiteza imbere agomba gukora cyane ibi rero ntabwo twabyanga ahubwo ni icyitegererezo kindi abantu baba bagomba kumva n'abadukurikiye nabo buriya nta kindi cyinshi cyangwa icy'ingenzi bashobora kudukuramo ntabwo rero twabirogereta nta nubwo twabyinubira ntidushobora kwinubira kubaka iki gihugu cyacu tuzahora duhari kandi tugomba kubikora bikaba byiza kurushaho nubwo nayinaniwe rero murakoze cyane asante sante rakoze cyane Sadat Munyakazi asigaye reka dufata akanya twinjire mu cyo kuri nyakuri nyuma yaho turagaruka dukomeza n'ikiganiro Sunday Night Show tajya kure twizera ko hano hari byinshi ukuyemo.